Twiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri ndabasuhuje. Bahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangwa kuri radio. Muribuka inyajwi duheruka kwiga? Niba wibuka inyajwi twize mu isomo duheruka kwiga, yibwira umuntu muri kumwe cyangwa uyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inyajwi duheruka kwiga ni A. Reka tuyivugire hamwe. Ndabanza nyivuge hanyuma muyisubiremo. Reka nyivuge e. Dusubiremo twese e. Gaho namwe nimuyisubiremo mwenyine. Ni byiza cyane. Ese mwibuka amagambo twabonye arimo inyajwi e? Gaho namwe mwongere mufate aka kanya mushaka ingero z'amagambo yumvikanamo inyajwi e. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo byo kumva umwandiko. Ndabasaba rero gukurikira mwitonze inkuru ngiye kubasomera kugira ngo muze gusubiza ibibazo kuri iyo nkuru. Muriteguye se? Aka numa karite ku nkombe z'iki yaga gatera amagi. Amagi aka numucya hari haciye igihe karaturaga hava mutwana kakazinduka kajya kudushakira ibyo. Yemwe wa mukunda kumva inkuru? Ni byiza cyane. Inkuru mbasomera uyu munsi yitwa Kwirinda biruta kwivuza. Ndasubiramo, inkuru yacu yitwa Kwirinda biruta kwivuza. Yemwe ba, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu mbabwiye kwirinda biruta kwivuza? Murakeka ko ari iki inkuru yacu iza kuvugaho? Ngaho rero muri kano kanya gato, nimugerageze gutekereza no gutahura icyo iyi nkuru yitwa Kwirinda biruta kwivuza ishobora kuza kutubwira. Ni byiza cyane. Nimuze rero kwibagirwa ibyo mwari mwatekereje ko inkuru yacu iza kuvugaho, kuko nyuma yo gusoma inkuru turaza kugereranya ibyo mwatahuye n'ibyo muza kuba mwumvise mu nkuru kugira ngo turebe niba hari aho bihurira. Ngaho mwitego rero dutangire. Mbere y'uko mbasomera inkuru, nimukurikire tubanze twige amagambo atuma tuza kumva neza inkuru yacu. Ijambo rya mbere ni kwirinda. Ndasubiramo kwirinda. Reka dusubiremo twese kwirinda. Namwe nimusubiremo. None se muzi icyo iryo jambo kwirinda risobanura? Kwirinda bisobanura kwanga ko ikintu kibi kikubaho. Urugero, muri iyi minsi kuguma mu rugo no gukaraba intoki kenshi dukoresha amazi meza n'isabune bidufasha kwirinda kwandura koronavirusi. Abana, namwe se mushobora gukora interuro mukoresheje ijambo kwirinda? Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru mwaba muri kumwe aho mu rugo.
Nimutega amatwi mbasobanure neza icyo ari cyo ishinya. Ishinya ni igice cy'umubiri kiri mu kanwa gifasheho amenyo. Ishinya ni igice cy'umubiri kiri mu kanwa gifasheho amenyo. Ngaho nimutega amatwi mba urugero rw'interuro irimo ijambo ishinya. Iyo noza amenyo sinijomba uburoso ku ishinya. Abana, mushobora se namwe gukora interuro mukoresheje ijambo ishinya. Ngaho nimuyikore, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe aho mu rugo. Murakoze, ndizera ko mwese mwabashije gukoresha neza mu nteruro ijambo ishinya. Ngaho nimwihe amashyi mwese. Abana, igihe cyo kubasomera inkuru kirageze. Ngaho buri wese natega amatwi. Ngiye gutangira. Kwirinda biruta kwivuza. Igitondo kimwe Karori yarakangutse agira ngo ajye ku ishuri, yumva arababara umutwe wose. Yikoze ku matama, yumva yabyimbaganye. Nuko ananirwa kubyuka, aguma mu buriri arira cyane. Nyina yiteguraga kujya kubagara uburo irukara. Mbere y'uko agenda, abanza kujya kubyutsa Karori. Aramuhamagara ati Karori, byuka bwangu ujye kwiga, dore burakeye. Karori ahita arira cyane, yigaragura ku buriri ataka cyane. Atayi we, amatama we, amatwi we, amaso we, amazuru we, buri gice cy'umubiri we cyarababaraga. Nyina amurebye asanga yabyimbye amatama bikabije kandi adashobora kujya kwiga. Ubwo ahera ko areka kujya kubagara uburo, ahita amujyana kwa muganga witwa Kabera. Bagezeyo, Kabera aramwakira, aramusuzuma. Areba mu kanwa, asanga ishinya yabyimbye, harimo imyanda myinshi. Twiga Ikinyarwanda. Ishinya. Muribuka icyo iryo jambo ishinya bisobanura? Twabonye ko ishinya ari igice cy'umubiri kiri mu kanwa gifasheho amenyo. Reka noneho nkomeze mbasomere inkuru yacu. Twiga Ikinyarwanda. Hari harimo kandi umunuko. Nuko muganga Kabera asukura neza amenyo ya Karori akoresheje uburoso, amazi meza n'umuti w'amenyo. Muganga akomeza kumusuzuma n'amatwi. Afata itara ryabugenewe maze amumurika mu matwi. Yasanze huzuyemo imyanda yenda gufunga umwenge w'ugutwi. Muganga asukura amatwi ya Karori akoresheje ipamba n'umuti wabugenewe. Yemwe bana mukurikiye iyi nkuru, ese muratekereza ko ari iki kigiye gukurikiraho? Ese muganga yaba yarahise aha Karori imiti cyangwa hari ikindi yahise amukorera? Nimutege amatwi twumve ibikurikiraho. Muganga ahita areba no mu mazuru ya Karori. Yasanze haracitse ibisebe kandi harimo imyanda myinshi yenda kumubuza guhumeka. Nuko muganga amusukura amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Muganga Kabera amuha imiti, maze abagira inama yo kwirinda indwara z'amenyo, iz'amatwi n'izo mu mazuru. Karori amutega amatwi, niko kuvuga ati urakoze muga, menye ko kwirinda biruta kwivuza. Bana, iri jambo kwirinda twumvise igisobanuro cyaryo, muraryibuka? Kwirinda
twabonye ko bisobanura kwanga ko ikintu kibi kikubaho cyangwa se kikugeraho. Urugero, kugira isuku ni uburyo bwiza bwo kwirinda indwara. Nimureke rero dukomeze twumve ko inkuru yacu yarangiye. Kuva ubwo, Karori akoza amenyo buri gihe nyuma yo kurya kandi agasukura amatwi n'amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Inkuru yacu irangiriye hano. Twiga Ikinyarwanda. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru bwa kabiri. Mwongere mutega amatwi neza kugira ngo mubashe no gusubiza neza ibibazo mbabaza. Kwirinda biruta kwivuza. Igitondo kimwe, Karori yarakangutse agira ngo ajye ku ishuri, yumva arababara umutwe wose. Yikoze ku matama, yumva yabyimbaganye. Nuko ananirwa kubyuka, aguma mu buriri arira cyane. Nyina yiteguraga kujya kubagara uburo irukara. Mbere y'uko agenda, abanza kujya kubyutsa Karori. Aramuhamagara. Ati Karori, byuka bwangu ujye kwiga, dore burakeye. Karori ahita arira cyane yigaragura ku buriri, ataka cyane, atayiwe, amatama we, amatwi we, amaso we, amazuru we. Buri gice cy'umutwe we cyarababaraga. Nyina murebye asanga yabyimbye amatama bikabije kandi adashobora kujya kwiga. Ubwo ahera ko areka kujya kubagara uburo, ahita amujyana kwa muganga witwa Kabera. Bagezeyo, Kabera aramwakira aramusuzuma. Areba mu kanwa asanga ishinya yabyimbye harimo imyanda myinshi. Hari harimo kandi umunuko. Nuko muganga Kabera sukura neza amenyo ya Karori akoresheje uburoso, amazi meza n'umuti w'amenyo. Muganga akomeza kumusuzuma n'amatwi. Afata itara ryabugenewe maze amumurika mu matwi. Yasanze huzuyemo imyanda yenda gufunga umwenge w'ugutwi. Muganga sukura amatwi ya Karori akoresheje ipamba n'umuti wabugenewe. Muganga ahita areba no mu mazuru ya Karori. Yasanze haracitse ibisebe kandi harimo imyanda myinshi yenda kumubuza guhumeka. Nuko muganga amusukura amazuru akoresheje ibikoresho byabugenewe. Muganga Kabera amuha imiti maze abagira inama yo kwirinda indwara z'amenyo, iz'amatwi n'izo mu mazuru. Karori amutega amatwi, niko kuvuga aturakoze muga, menye ko kwirinda biruta kwivuza. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima, ntiwajijuka utazi gusoma. Abana, inkuru mbasomeye yabashimishije. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho mbere y'uko dutangira kuyisoma, sibyo? None se ibyo mwari mwatekereje mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Ngaho fata kano kanya ubwire uwo muri kumwe ibyo wari watekereje biza kuba mu nkuru, maze ubigereranye n'ibyo wumvise. Yemwe bana, reka noneho turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru tumaze kumva. Turasubiza ibibazo byo kumva inkuru. Ikibazo cya mbere kirabaza kiti, ni iki cyatumye Karori arira? Ndasubiramo, ni iki cyatumye Karori arira? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe aho mu rugo. Ni byiza. Icyatumye Karori arira, nuko yababaraga umutwe cyane.
ngaho mutega amatwi mbabaze ikindi kibazo gikurikiyeho. Nuwuhe mwanzuro Karori yafashe? Ndasubiramo, nuwuhe mwanzuro Karori yafashe? Ngaho bwira igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Igisubizo ni Karori yafashe umwanzuro wo kugira isuku. Mwakoze cyane mwese bana. Ndizera neza ko mwumvise inkuru nabasomeye uyu munsi. Niba iyi nkuru mwayumvise kandi ikaba yabashimishije, ni mwihe amashyi. Ese yemwe bana, hari inyigisho mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Hari imyitwarire myiza namwe mwumva mukwiye kugira? Mu nkuru twizemo ko ari ngombwa kugirira isuku umubiri wacu. Bimwe mu byo twajya dukora mu kugira isuku umubiri wacu harimo koza amenyo buri gihe uko tumaze kurya, gusukura mu matwi no mu mazuru. Ntitwakwibagirwa kandi gukaraba intoki kenshi dukoresheje amazi meza n'isabune, kuko biturinda kwandura indwara. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru, kwirinda biruta kwivuza. Mwabyishimiye namwe? Ni byiza cyane. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru, mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo, ndetse n'iki twigisha. Muze kandi gufata akanya, mushushanye mu makaye yanyu ikintu cyabashimishije muri iyi nkuru. Mukomeze no gusoma izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Ababyeyi namwe turabashishikariza gukomeza kwibutsa abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Igihe mubishoboye kandi mwakomeza gufasha abana banyu mwifashishije ibitabo biboneka ku rubuga rwa REB muri gahunda y'iyakure e-learning. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo REB akadomo rwa, cyangwa kuri YouTube channel yitwa REB e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somo Menye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somo Menye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.